chu jambo sengo twibire kutura hanu hatagerwa ibishuko abemera umukiza nuko baba inungane bate ibakagira ubwo birara bo bibire ko bakijijwe ibigeragezo uwa kwigisha cyo yabaye bya abantu buri muntu agomba kugira ibyiringiro ariko nubwo twaba tuzi ko Kristo atwemera si ukuvuga ko dufite urukingo rw'ibishuko abemera umukiza nubwo baba intungane bate ntibakagira ubwo birara bo bibwire ko bakijijwe ibigeragezo uba kwigisha cyo yabaye bya abantu buri muntu agomba kugira ibyiringiro ariko nubwo twaba tuzi ko Kristo atwemera si ukuvuga ko dufite urukingo rw'ibishuko wihanganira ibigeragezo biwe gusa uzahabwa ikamba ry'ubugingo wihanganira ibigeragezo biwe gusa uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Yemera mumbe baba nime meshe bamera nga petero oho maze bakagwa mucyaha nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa mu bigeragezo amahoro yacu gusa n'ukutagira uko kwiyemera maze tukisunga Kristo ariko nubwo twaba tuzi ko Kristo atwemera si ukuvuga ko dufite urukingo rw'ibishuko benshi bamera nka Petero oho maze bakagwa mu cyaha nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa mu bigeragezo amahoro yacu gusa n'ukutagira uko kwiyemera maze tukisunga Kristo ariko nubwo twaba tuzi ko Kristo atwemera si ukuvuga ko dufite urukingo rw'ibishuko wihanganira ibigeragezo biwe gusa uzahabwa ikamba ry'ubugingo wihanganira ibigeragezo biwe gusa uzahabwa ikamba ry'ubugingo wihanganira ibigeragezo biwe gusa uzahabwa ikamba ry'ubugingo wihanganira Uzaba ikamba ry'ubugingo.